cyangwa se tugiye kwinjira muri iki gice tujye ku murongo wa telefone eri kugira ngo tuvugishe noneho umwe mu basesenguzi akaba n'umunyamakuru by'umwihariko kuri gahunda cyangwa se ku mibereho n'ubuzima bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo arabisobanukiye cyane. Mashar, tubahaye ikaze muri iki gitondo. Mwaramutse David. Mwaramutse. Meze neza. Ntabwo ari cyane. Ariko kandi nawe mpamvu urayumva. Byakenze bite? Kandi nayo. Byagenze bite? Twifatanyije n'abanyegoma. Sasa Mashari, tujya tukwiyambaza kenshi hano muri studio ariko ntabwo byadukundiye ariko no kuri telefone birahagije nta kibazo wakoze no kwemera kutuganiriza kugira ngo utubwire ejo noneho byashize u Rwanda rurasa indege ya Kongo ku nshuro ya gatatu rurayihamya twayibonye yaka umuriro ngira ngo byanze bikunze urabizi wayibonye noneho Kongo yahise ikurikiza u Rwanda rwahise rusohora itangazo Kongo irasohora itangazo ibi byo noneho tubyita iki aka gakino kejo tukita iki ubundi ubusanzwe ibihugu bifitanye amakimbirane kandi amakimbirane nakwita amajyarugamba ndashaka kuvuga uburyo ki haba hakoreshwa amagambo arimo intambara ku ruhande rwa Kongo ku ruhande rw'u Rwanda nabwo ayo magambo yumvikana ariko ukabona ko ibihugu byombi bitandukanya expression bikoresha u Rwanda usanzwe rukoresha expression cyangwa imvugo iri defensive ni ukuvuga ngo ruba rusa n'uruvuga ko ruba rwidefanda rurinda ubushotoranyi bwa Kongo ariko icyagaragaye mu Rwanda rwa Kongo hejo nayo igaragaje ntiyashotowe n'u Rwanda nkiri muri position defensive nayo mu gihe yari isanzwe ivuga yuko mu gihe itajya ishaka kugira itangaza mu bwo buryo bw'ubushotoranyi cyangwa se bw'ubwirinzi nkaba navuga ko rero unabihuje n'indege ariko hari ikintu cyo ndimuvugeho iriya ndege yaratiwe hariya ubona yuko gahoro gahoro intambwe ku yindi icyo abanyamahanga bita ngo ni escalade ubwo abantu batekerezaga ko ikibazo cya Kongo kigenda kimanuka urushinge cyangwa kuri ibi bivuze gutyo bigaragara yuko kigera gifata indi ntera nk'uko mwari bwaga mu kanya mwavuze yuko ubusanzwe ku itariki ya karindwi z'ukwezi kwa cumi na kumwe niba ntibeshye nibwo indege ya mbere ya kongera ikirere cy'u Rwanda igera no ku butaka bwarwo ku kibuga cy'indege cya Goma makumyabiri n'umunani z'ukwa cumi na kabiri iraza bivuga ko yahawe wowe n'indi y'amasasu ariko ntacyo u Rwanda rwabivuzeho ariko urabona ko noneho kuri uyu munsi yarashweho ku buryo bufatika urumva rero ko ubaye nk'ufata nk'ama esikariye azamuka tufata ubwogero kugira ngo babyumve neza haba kubizirindwi byari ku esikariye ya mbere nko kugira ngo umwari bikajya ku ya kabiri ariko noneho ejo bikaba byaravuye nko ku ya kabiri bikajya nko ku ya karindwi bizamuka ikibazo kizamuka kurusha gutya gisanga kimeze icyo navuze ntari bwibagirwe ku itangazo nuko ubundi iyo usoma amatangazo nk'ariya bihugu byoherezanya ntabwo wita ku magambo yose arintegarare agize itangazo ugenda ucuruzamo amagambo amwe n'amwe asa nkaho ari imfunguzo z'itangazo kuko n'ubwa mbere rero kuri shite y'itangazo ubona ko si bwo bwa mbere ariko ubona ko hari aho yavuze ngo twari dutangiye gahunda zo kwandika abantu mu bijyanye n'amatora muri sitade Kongo none murareba ibi no kuba yamuneka muryango mpuzamahanga murabe maso dore iki n'iki ku buryo yavugo y'abantu bavuga ko Kongo mu bibazo ifite no mu byishaka gukavarinda cyangwa se guhisha abantu urabona ko ikibazo cya Kongo kiri muri kadere y'amatora mu mutima indani mu ndiba ya Kongo irimo gushaka gusa nk'ikura ibintu by'amatora rwose abantu bajyaga babyibaza rero bavuga ko wenda ishu y'amatora itaba ifite uruhare muri izi ntureka bashobora kureba muri ya rwandiko kubera yuko bigaragara yuko Kongo ariho hantu yikishije biravuga iti nyamuneka twari dutangiye iby'amatora isa nk'ivuga iti niho hari igihindutse muzagire ngo iriya sikore rikaba yari rya rugamba ariko mu by'ukuri biragaragara yuko Kongo ifite intansiyo yo kwimura amatora no kwigiza imbere n'icyo kintu umuntu yigenda abonye muri ya tangazo rya Kongo bitwaje intambara no kutifuza kuyihagarika bitwaje kutifuza guhagarika intambara oya uko biri kose ujya kureba ubundi
Uretse ishuye mu Ventura ubona ko bavugamo ko aba basore bashaka n'inkubi bashaka ko Kongo bagira kubyo masezerano bumvikanye ibiryango ya bigataye mu buhungiro hirya hano ku isi ndagira ngo mbire ko nta gihugu gipfa kugira mu rugamba n'ikindi kidashingiye kuri izo ngingo uko ari ebyiri harimo n'iyo bano basore barwanya ariko bo basanzwe biganze ibirwanda iwabo muri Kongo kidushyire ku ruhande izindi mpamvu zikunda gutuma ibihugu byarwana ni ibihugu by'ubutaka bikaba byapfa imisozi byapfa amazi n'ikirere nk'uko twabivuga nk'uko tuba tubivuga ariko ikirere kibagwa ku butaka nacyo u Rwanda na Kongo rero usanga nta kirwa bipfa n'ijwi nta mirongo yo mu nyanja bipfa mu Kivu bipfa mu mpaka ya mipaka ariko umupaka mu gace ka Rubavu urabona baraziteye u Kongo nta yandi mpamvu ifiteho kuba yajya mu ntambara n'u Rwanda uretse kuba nyine nk'uko nabivuga haruguru Kongo Tshisekedi yaba areba akavuga ati iturufu yo kwikoma no kwiha mu Rwanda nabo ndabona irya abakongomani bayumva neza kandi nta kuntu nayisukura ntakoresheje isuku y'amagambo y'intambara n'ubushotoranyi bw'u Rwanda niko babivuga ikintu rero cya manda ku bategetsi bamwe na bamwe kiraryoha abagabo umwe n'abadukurikiye bandi kuba Tshisekedi yavuga ati twitwaze urugomo twimura amatora imyaka ota urumva tufata urugero aramutse yimuye nk'amatora imyaka nk'ita nk'ine cyangwa itanu n'indi manda akongera agategura n'indi manda yaba ari kuzatereka imyaka icumi agatereka cumi n'ine cyangwa itanu nawe urabyumva nk'umunyamakuru ikintu cy'ubutegetsi burya ubutegetsi buraryohanga abagabo hanyuma ku rwawe uko ubibona mu mboni yawe rero gahunda y'intambara ntayihari ahubwo ikigenderewe ni uko gushyira imbere amatora no kuyimura gahunda y'intambara irimo peni mu mboni zanjye ntayihari ariko gahunda y'intambara na sabotaje cyangwa imbarutso yatuma ufite inyungu muri intambara igihe itageraho irashoboka za ntambara ngufi za ntambara zitatinda za ntambara zitafata umwanya munini zitafata intara bishavuga ku mpande zose byaterwa n'uwasukumindi ku rwego rwa gisirikare ntabwo igaragara ariko intambara y'u Rwanda na Kongo nibura iminota makumyabiri yari ihagije Tshisekedi kwandika itangazo avuga ati intambara iratangiye twimuye n'amatora yashaka ikamara imyaka makumyabiri n'umwe ariko icyo ashaka yabakigezeho ikindi cya kabiri wenda navuga ko ku ruhande rw'intambara ni uko bigaragara ko strategikema mu buryo bwa gisirikare Kongo n'u Rwanda birwanye mu buryo bwo kurwana nk'aya mu Ventura ishobora kuba nka bya byatsi bya inzovu zarwaniye kuko mu buryo bwa jeografi ubona ko intambara ntiyabura kuberamo n'urukivu n'ikivu cyangwa n'ahandi ariho hose kandi icyo gihe u Rwanda rushobora kurasira icyarimwe Kongo naya mu Ventura kuko byaba birwanira aho ngaho mu gihe Kongo itaba ariyo byarurashe cyangwa se yarusukumye kuko byose birashobora kubwira ubutwari bw'intambara ry'intambara ntabwo nk'ibyayo ariko garawundi yabaye intambara ntaburamo n'ibikirimo ingabo za mu Ventura kandi mu Ventura rero yari yahombera muri iyo ntambara cyane kuko impamvu yayo kuba yabiguye muri abo bagabo babiri baba muri ibihugu bibiri byaba birwana yaba igize shereke ku gihe cy'intambara cyayo kandi simbura uruhande yafata ishobora kugira ikibazo rero niyo yabihomberamo kandi yaba ari intsinzi ya Kongo mu buryo bumwe cyangwa intsinzi yayo ntabwo menya aho intambara igana niyo mpamvu yatumye ibihugu by'u Rwanda Kongo ishaka kuzimya M23 kugira ngo isibangane wenda isigare yihanganiye n'u Rwanda kandi burya igihugu ku kindi ishobora gukemura ibyatsi ku buryo bwihuse ariko Kongo ibonye ikintu kizimya M23 ya none urumva M23 ijya kubyuka bigafata imyaka icumi yabihumetseho cyangwa itanu yabihumetseho kuzongera kwiyugariza urumva abantu babireye muri iyo angle ko ibihugu birwanye kubera iriya garawundi y'u Rwanda irwaniraho ishobora kuberamo intambara yakwisanga hagati ya wese ayirasaho kandi yagira ibibazo none ndagira ngo ugire icyo uvuga ku ijambo Kongo yavuze ivuga iti muri iri tangazo ijambo yavuze ngo ntituzakomeza kurebera ijambo Kongo yavuze ngo ntituzakomeza kurebera igiye kuturasa Kongo ubusanzwe abantu nubwo bareba ngo irimo gukoresha ya force mu cyo abantu bita ubushotoranyi muri za ndege zayo ariko ntabwo Kongo yabuze aho ishotorera u Rwanda urebye umupaka n'ubundi baracyawufite bafite Rusizi kuva Kamanyola kuzamuka bafite marine buri ikomeye cyane abakongomani kuko uziko bakora no ku nyanja ya Atlantique bafite byinshi byo gukora bubatse bwa buzu bwa hariya umupaka hafi na Rubavu n'iki ntabwo babuze impamvu zo kurasa ku Rwanda mu buryo bufatika ntabwo babuze aho bambukira birashoboka ntabwo rero Kongo ndi mu bantu batekereza ko yatinyuka mu buryo bweruye kwaka ku Rwanda ukurikiye n'amateka y'ibihugu bifitanye mu buryo bw'intambara ntabwo byavamo irabizi ntabwo yabuze kubigenza ntiyabuze n'ahinyura
Urakoze cyane mashari. Urakoze.